Muraho murakoma amashyo, gira amata n'aba kuyanywa. Ikaze ku mateka nyarwanda. Njye nkaba Rwigaba rwa Nkwakuza. Nyiramaso yerekwa bike ibindi akirebera. Uyu mugani bawuce bashaka kumvisha umuntu ko agomba kwibonera ibimwatamiriye, akishakira uko azabikika. Niho bagira bati nyiramaso yerekwa bike ibindi akirebera. Wakomotse kuri Semugaza mwene Ndabarasa, se wabo wa Yuhi Gahindiro, asaga umwaka w'1700. Semugaza n'ingabo z'Urukatsa zifatanyije n'iz'ibwami bamaze kunesha Ibigina babitsinze Mwendo wa Kiryango wo mu Kabagari ka Gitarama. Atabaruka rubanda bose bamushima bavuga ko yarwanye ku muhungu wabo Gahindiro, basabo bandi bashaka kumurwaniriza ingoma, ni ukuvuga kuyimwambura. Ubwo bibaho bimara iminsi bose bashimagiza Semugaza. Bukeye Rugaju rwa Mutimbo wa Umutoni wa Gahindiro w'akadasohoka. Noneho Rugaju n'inshuti ze bateranya Semugaza n'ibwami bavuga ko ari we ushaka kwambura Gahindiro ingoma. Semugaza ariko ntiyabimenya kuko ibwami bamufataga ku maso bakamutonesha. Bibaho bityo bigeze ubwo babihurahura batangira kuvuga ko Semugaza agiye gutangwa, ariko bakungamo bagaye ibwami ko bagiye kugira nabi, bati aba bagiye kwica Semugaza kandi aribo bakijije Ibigina baranguha. Inkuru ikomeza gusakara hanze, Semugaza ntiyagira agashweshwe kabyo amenya. Bukeye umugaragu we Rukubita rwa Ruzimiza arabimenya, abimenyera ku ibuga ashoye inka. Ubwo rubanda babonye izo nka za Rukubita zishobotse barazitangarira bati ubwo rero Semugaza ibwami nibamara kumutanga, Urukatsa rukagabanywa n'undi, uriya mugabo ubwo ari umutoni we bazamunya agasubire mu bukene bwe. Semugaza ngo yari yarakijije Rukubita ari umukene cyane. Nuko amagambo yose bavuze Rukubita yata mu gutwi akura inka ze. Bukeye arazinduka asanga shebuja Rubona rwa Gihara, niho yari na Gahindiro, niho bari batuye. Ageze yajyana Semugaza ukwe, aramubwira ati rubanda bose baravuga ko ibwami bakwanze. Semugaza ntiyabyitaho ati banyaze buryo ki ko nivira ibwami nonaha? Nyirayuhi nyina wa Gahindiro ntamaze kuma n'inka y'imbyeyi bari bamutuye. Byiberaho ntiyabyitaho, akomeza kwemeza ko ari impuha, ati ibwami bamora iki n'ibintu maze kubakorera bizwi na rubanda bose. Bibaho urwango rukomeza gututumba. Bukeye Rukubita bimwanga mu nda, ajya gukeza Gahindiro avuga ko yanze Semugaza. Rugaju aramusohoza. Ubwo ibwami barishima kuko babonye Rukubita akazabahereza ingabo za Semugaza zikamuvaho. Impamvu yabibateraga ni uko batinyaga gutanga Semugaza akiri kumwe n'Urukatsa, babonaga ko bidashoboka kuko Urukatsa rwari intwari cyane. Nuko Rukubita muri iryo joro yakeje ahagabana inka z'imbyeyi. Mu gitondo azishorera azereka Semugaza ati dore ko utagira ihinya, ubu kandi nabwo uracyabihinyura. Izi si inka nawe na Gahindiro mubeshya ko nakwanze. None Semugaza akomeza kwinangira yanga kubyemera. Haciyeho iminsi ibwami bahamagaza Akabano ka Kazenga umuhungu wabo wa Semugaza baramuca. Semugaza ajya kwa Gahindiro asanga Nyirayuhi, aramubaza ati ndakubaza icyo waciriye Kabano. Nyirayuhi aramwihorera. Semugaza arinjirwa, agize ngo arahaguruka, inkoni iramucika ibwira ingoma irarangira. Nyirayuhi yirengagiza ko ari Semugaza, yibarisha nkana ati ninde wishwe n'ingoma? Ubwo noneho Semugaza amenya ko yazwe, abwira Nyirayuhi ati ariko ushiruka ubwoba, uzi ko ndi umugabo wanyu mukuru kandi nkubitiyeho no kuba umutware w'umwami, none uratinyutse ngo nishwe n'ingoma? Nyirayuhi yaririndagiza ati sinarinzi ko aremba nkoroga. Semugaza aramubwira ati urabeho, iki gitutsi unutse nzajya kukirwarira ikiburara Nyakayanga. Nuko Semugaza yarakwaguruka aracika ajyana n'Urukatsa. Umugani wamara mu Rwanda ubwo umuturutseho, kuko Rukubita yamweretse inka agabanye kuri Gahindiro ntiyemere ko bamwanze, akayibonera ku gitutsi kimwe rukumbi Nyirayuhi yamututse cyo kwicwa n'ingoma. Niyo nyiramaso yerekwa bike ibindi akabyibonera. Bisobanura ko umuntu muzima amucira amarenga gusa, ahasigaye akaba ari we wicukumburira ibimwatamiriye. Kuba nyiramaso yerekwa bike ibindi akabyibonera bisobanura kwibonera ibikwatamiriye. Urakoze cyane kuba udukurikira. Waduterenga mu bitugu usangiza abandi ibi biganiro. Nanone waduterera igikumwe hasi kuri subscribe, uzajya no kuri like. Bye bye, naho utaha.